Nongeye kubaha ikaze mu kiganiro Karame Mubyeyi mugezwaho na Tuyisenge Rusi Umubyaza. Uyu munsi tugiye kuganirira hamwe ikibazo gikomerera ababyeyi mu gihe batwite, haba mu gihembwe cya mbere cy'inda cyangwa mu gihembwe cya kabiri, hari n'igihe usanga bigeza no mu gihembwe cya gatatu. Icyo rero nta kindi kibazo ababyeyi bajya bakunda guhura nacyo, ni ikibazo cy'ikirungurira cyangwa se ibyo twakwita heartburn mu rurimi rw'Icyongereza. Usanga rero ababyeyi benshi bibagora cyane kubera ko biyumva badashaka kurya cyangwa se bakumva batamerewe neza mu gihe mu gifu cyabo ibyo kurya bitashizemo, bityo bikaba byatuma ikirungurira kizamuka. Abashakashatsi batandukanye bavuze ko mu gihembwe cya mbere cy'inda iki kibazo cy'ikirungurira gishobora guterwa n'uruvange rw'imisemburo myinshi cyane iba iri gukorera mu mubiri w'umubyeyi utwite, kuko muri icyo gihembwe cya mbere cy'inda nibwo haba hari gukorwa umwana. Icyo gihe rero usanga iyo misemburo ishobora gutuma aba babyeyi biyumva bagugaye mu gifu cyangwa se barya ibyo kurya ntibishiremo, bityo bose bakaba bakwisanga barwaye ikirungurira. Mu gihembwe cya kabiri ndetse n'igihembwe cya gatatu, abashakashatsi batandukanye bavuze ko ibi bishobora guterwa n'uko uko umwana agenda akura agenda abyiga umwanya w'igifu, bityo ubunini bw'igifu bukaba bwagabanuka, noneho ibyo kurya bigiyemo ntibishiremo vuba, ndetse bikaba byatuma ababyeyi bagira icyo kibazo cy'ikirungurira. Ikirungurira rero gituruka ko ibiryo biba bitashize mu gifu, noneho aside yo mu gifu ikazamuka mu muhogo imeze nk'ibatwika. Ibi rero bibangamira cyane ababyeyi batwite. Muri iki kiganiro rero nabateguriye amoko 8 y'ibyo kurya ushobora kwifashisha kugira ngo urwanye icyo kirungurira cyangwa se ukirinde. Reka ahangaha mbwire abankurikiye yuko mu bihembwe byose by'inda, haba mu gihembwe cya mbere, icya kabiri ndetse n'icya gatatu, dusaba umubyeyi utwite kurya indyo yuzuye kugira ngo ashobore gutunga umwana afite mu nda. Iyo rero bamwe na bamwe bafite ikibazo cy'ikirungurira usanga kurya bibananira, abandi bakabireka kuko baba bumva bataguwe neza. Reka ngaruke mu kanya turebere hamwe aya moko 8 y'ibyo kurya wakoresha, noneho iki kibazo cy'ikirungurira ukagikemura cyangwa se ukakirinda. Naho mu kanya. Abashakashatsi batandukanye bavuze ko ibikomoka ku mata bishobora kuba imwe mu byo kurya byiza cyane bishobora gutuma umubyeyi yirinda ikirungurira. Ahangaha reka tuvuge yawurute. Yawurute ni uruvange rw'imbuto ndetse n'amata. Ahangaha abashakashatsi bakaba baravuze ko muri yawurute habonekamo ibyo twita probiotics zishobora gutuma cya kirungurira cyangwa se ya acide iryana mu muhogo igabanuka mu gihe umubyeyi yayikoresheje. Ababyeyi batwite rero mu bihembwe byose by'inda bagirwa inama yo gukoresha yawurute ikonjemo buhoro. Igihe cyose umaze kurya ugatangira kumva cya kirungurira kizamuka, ushobora gukoresha yawurute, noneho ikagufasha kumva uguwe neza mu gifu kandi ukagubwa neza no mu muhogo, cya kirungurira ntiwongere kucyumva. Ikindi abashakashatsi batandukanye bahurijeho ni uko amata y'inshyushyu ashyushye avanze n'ubuki bishobora kuba umuti mwiza cyane ku kibazo cy'ikirungurira. Ahangaha inama umubyeyi utwite agirwa ni uko afata inshyushyu n'amata aba ashyushye akayivanga n'ibiyuko bibiri by'ubuki mu itasi, noneho akabinywa nyuma yo kurya cyangwa se akabinywa hagati mu igaburo. Icyo bivuze nuko aya mata ndetse n'ubuki biba bifite imyunyungugu myinshi ndetse n'amasukari ahuriza hamwe kujya kuburizamo ya acide ituruka mu byo kurya cyangwa se bikanihutisha igogora, bityo ibyo kurya bigashira mu gifu uyu mubyeyi utwite akumva amerewe neza. Ikindi nuko umubyeyi utwite ashobora gukoresha karoti. Ahangaha karoti yazikoresha mu buryo bubiri. Icyo mbwira ababyeyi bankurikiye nuko iyi karoti igomba kuba ari karoti mbisi kandi ikiri nshyashya, byaba byiza aribwo ikiva mu murima. Kubera ko karoti ifite amavitamini menshi cyane, karoti kandi yigiramo ibyitwa carotene ndetse ikagira n'amasukari atandukanye. Ahangaha rero karoti ibifite n'imyunyungugu, byose iyo bihuriye hamwe mu gifu cy'umubyeyi biburizamo ya acide ijya kumutwika mu muhogo kandi bikihutisha igogora ry'ibyo kurya. Ahangaha rero iyi karoti umubyeyi utwite ashobora kuyihekenya yayironze neza akayikuraho umwanda akaba yizeye ko ifite isuku ihagije. Ikindi nuko ashobora kuyirapa noneho akayivanga n'amavuta ya elayo. Iyo rero ibigize karoti bihuye
n'ibigize amavuta ya Elayo bihinduka umuti mwiza cyane ku kibazo cy'ikirungurira. Aha ngaha umubyeyi utwite agirwa inama y'uko yakoresha iyi salade ya karoti mbere yo kurya. Noneho nyuma akaza kurenzaho ibyo kurya byiwe kuko byihutisha igogora ndetse ntazi kugira ikibazo cya cya kirungurira cyangwa se akaba yaza guhekenya karoti nyuma yo kurya bya byo kurya byiwe mu gihe atangiye kumva atangiye kugira cya kirungurira gitangiye kuzamuka. Iyo uyu mubyeyi utwite akunda kuzahazwa n'ikirungurira cyane agirwa inama yo gukoresha igisheke. Ahangaha reka nibutse cyangwa se mbwire abankurikiye yuko ko igisheke ari byo kurya byiza cyane abantu badakwiriye kwirengagiza. Igisheke ubwacyo kibitsemo imyunyu ngugu myinshi cyane kandi kikagira n'uruvange rw'amasukari atandukanye, bityo ibi bigaba biha ubushobozi igisheke byo kuburizamo kiriya kibazo cy'acide izamuka mu gifu. Ahangaha rero ababyeyi bagirwa inama yuko bashobora gufata igisheke cyabo bakakironga neza bakagikongora barangiza bakagikatamo uduce duto cyane bakaba bakibika. Ushobora kubikika muri firigo cyangwa se ukakibika n'ahandi humutse mu gihe ushobora kugikoresha umunsi umwe gusa. Iki gisheke rero uyu mubyeyi agirwa inama yo kukirya nyuma yo kurya. Cya gihe wumva ikirungura gitangiye kuzamuka ushobora guhekenya cya gisheke cyawe, kandi birashoboka ko iki gisheke n'abakozi mu biro aho mukorera hatandukanye mushobora kukitwaza mwagishyize muri tekawe noneho mukaza kuza kugikoresha kuko nibyo kurya bitwarika kandi bibikika neza. Nta nubwo igisheke gipfa gupfa bitewe naho cyaba kibitse. Hari abahitamo gukoresha umutobe w'igisheke. Ahangaha aho bishoboka ko bafite amamashini akamura akaba yatanga umutobe w'igisheke, ibyo nabyo ntacyo byaba bitwaye. Ushobora kwitwaza uyu mutobe w'igisheke mu icupa noneho nyuma y'igaburo rya we ukaza kuza kuwunywa. Gusa abashakashatsi batandukanye bavuga ko ari byiza guhekenya igisheke kuko biha ubudahangarwa amenyo yacu, cyane cyane ko ababyeyi benshi batwite bakunda kugira ikibazo cy'ishinya ugasanga bava amaraso. Ahangaha rero iyo uhekenye igisheke bishobora gutuma yashinya yawe ikomera ndetse n'amenyo yawe agakomera. Ariko niba ufite ikibazo cy'amenyo cyangwa se waramaze kugira icyo kibazo cy'ishinya ku buryo udashobora guhekenya igisheke, ugirwa inama yo gukoresha uyu mutobe w'ibisheke. Rero ibisheke nabyo ni ibyo kurya byiza cyane ababyeyi batwite bakwiye kwitaho bakanabikoresha kugira ngo bishobore kubafasha mu rugendo rwabo rwo gutwita. Undi mwihariko w'igisheke ni uko cyifashishije amasukari akigize n'imyunyungugu gishobora kurinda ababyeyi batwite ya sereri ya hato na hato bakunda kugira mu gitondo bakimara kubyuka. Abashakashatsi batandukanye bavuze ko umubyeyi ukoresha igisheke mu gitondo adashobora kugira ikibazo cy'isereri kubera ko umubiri we wakira uruvange rw'amasukari meza, bityo bikaba byamurinda kugira ikibazo cy'isukari nkeya igiba intandaro yo kugira amasereri ku babyeyi bamwe na bamwe batwite. Ibindi byo kurya abashakashatsi bahurijeho ni papayi. Ahangaha bavuze ko umubyeyi ashobora gukoresha ipapayi ariko rihiye neza cyane. Niba uri umubyeyi utwite mu gihembwe cya mbere cy'inda ukaba ugira ikibazo cy'ikirungurira, ni byiza yuko ushakisha ipapayi ryiza kandi rihiye neza kubera ko ipapayi ridahiye neza rirabujijwe ku mubyeyi utwite. Ahangaha rero bavuze ko ipapayi nayo yifitemo imyunyungugu, amavitamine ndetse n'uruvange rw'amasukari meza cyane atuma igogora ryihuta kandi akaburizamo cya kibazo cya acide igizamuka ikajya gutwika ababyeyi mu muhogo. Reka ngaruke mu kanya turebera hamwe ibindi byo kurya umubyeyi yakwifashisha akivura cyangwa se akirinda ikirungurira. Ikindi abashakashatsi batandukanye bahurijeho nuko uyu mubyeyi ukunda kurwara ikirungurira akwiriye kunywa amazi. Nubwo amazi atari ibiryo ariko nabyo turabirya cyangwa se turayanywa. Ni ukuvuga ngo umubyeyi abakwiriye kunywa amazi ariko akirinda kunywa aya mazi mu gihe ari gufata igaburo, ahubwo agirwa inama yo kunywa amazi y'akazuyaze cyangwa se amazi akonje ariko adakonje cyane mbere y'iminota 30 yuko yakira ifunguro rye ndetse na nyuma y'iminota 30 amaze kwakira ifunguro rye.
kubera ko amazi nayo ari muri bimwe byoroshya igogora nuko ngo iyo unywa amazi bya byo kurya wariye bishira mu gifu neza bikaza gutuma cyakirungurira kiburizwamo kuko nta byo kurya biba byasigaye mu gifu ababyeyi batwite rero mukwiye kunywa amazi byibuze hagati ya litiro ebyiri n'igice ndetse n'eshatu ku munsi kugira ngo mushobore kwirinda iki kibazo cy'ikirungurira cyangwa se ikibazo cyo gutinda kwigogora. Ikindi nuko aba babyeyi bagirwa inama yo gukoresha icyayi cyatangawizi nkeya ivanzemo n'ubuki. Aha ngaha reka mbwire ababyeyi yuko tangawizi ifite ubushobozi bwo kwihutisha igogora ry'ibyo kurya noneho cyakirungurira kikaba cyaburizwamo. Kandi ikindi nuko bwa buki nabwo bukoresheje amasukari n'imyunyungugu bibugize bishobora kuburizamo ya acide ituma ababyeyi bagira ikirungurira rimwe na rimwe bakumva baguwe nabi. Ikindi abashakashatsi batandukanye bavuze nuko uyu mubyeyi utwite ashobora gukoresha ibumba ry'icyatsi. Ibumba ry'icyatsi rero ni ibumba ryiza cyane ndetse ryemerewe gukoreshwa n'abagore bari mu gihembwe cya mbere cy'inda ndetse no mu gihembwe cya kabiri ariko iyo ugeze mu gihembwe cya gatatu cy'inda ugirwa inama kudakoresha iri bumba ry'icyatsi. Aha ngaha rero umubyeyi mu gihe yumva afite ikirungurira ashobora gufata rya fu ry'ibumba agashyiramo utuzi dukeya agakora akabumbe akagashyira mu kanwa akajya akanyunguta. Harimo n'abahitamo gukoresha gikukuri ariko ibumba ni ryiza cyane rigufasha kugira ngo cya kirungurira gishobore kuburizwamo. Ibumba ry'icyatsi kibisi gifite imyunyungugu hafi ya yose umubiri wacu ukeneye kandi abashakashatsi batandukanye bavuze ko iri bumba nta kibazo na gitoya rigira ku buzima bwaba ubw'umubyeyi utwite cyangwa se ubw'undi muntu uwo ari we wese. Reka ngaruke mu kanya turebere hamwe noneho inama uyu mubyeyi utwite ariko ufite ikibazo cy'ikirungurira agirwa kugira ngo yirinde kandi yivure ikirungurira. Naho mu kanya. Inama ya mbere uyu mubyeyi agirwa nuko akwiriye kwirinda kunywa amazi arimo kurya. Iyo urimo kunywa amazi kandi urimo no kurya bigora igogora cyane. Igifu cyawe kibanza gukora umurimo ukomeye wo gutandukanya amazi n'ibiryo. Bityo bikaba byatuma ya digestion cyangwa se rya gogora ry'ibyo kurya ritinda, noneho umubyeyi akaza kwisanga yagize cya kibazo cy'ikirungurira. Niba uri umubyeyi utwite unkurikiye ugira ikibazo cy'ikirungurira, wirinde kunywa amazi urimo kurya. Iyindi nama ababyeyi bafite ikibazo cy'ikirungurira bagirwa nuko bakwiye kwirinda kuryama bakimara kurya, ni ukuvuga ngo irinde kumara kurya ngo uhite ujya mu buriri. Ugirwa inama rero yo kumara hagati y'amasaha abiri n'amasaha atatu noneho ukaza kujya kuryama igogora ryarangiye, bityo bikurinda ko bya byo kurya bihera mu gifu ahubwo bikaza gushiramo neza noneho ukajya kuryama nta kibazo cy'ikirungurira cyangwa se ikibazo cy'ibyo kurya ufite mu gifu cyawe. Iyindi nama nuko aba babyeyi bagirwa inama yo kwisegura. Niba ugiye kuryama mu gihembwe cya kabiri cy'inda cyangwa se cya gatatu, ni byiza yuko uryama wegutse, nturyama ahantu harambuye gusa ahubwo ugakoresha imisego. Aha ngaha ushobora gukoresha agasego gatoya ugasegura mu rubavu rw'inda aho uryamiye, noneho undi musego ukaba wawushyira ku mutwe ku buryo uryama nk'umuntu wegutse, bityo bikakurinda ko cyakirungurira cyangwa se bya byo kurya byatinda mu gifu bikaza kuguteza ingorane. Indi nama umubyeyi agirwa nuko mu gihe cyose agiye gufata ibyo kurya byiwe adakwiye kurya ibyo kurya byinshi ngo ahage, ahubwo ukwiye gukoresha ibyo kurya bike cyane kandi ukabirya inshuro nyinshi zitandukanye. Byibuze ukaba warya nk'inshuro hagati y'enye n'esheshatu ku munsi mu mwanya wo kurya inshuro eshatu nk'uko abantu tubimenyereye. Rero ukoresha ibyo kurya bike bize gushira vuba mu gifu ariko inshuro nyinshi ku munsi. Ikindi nuko uyu mubyeyi agirwa inama yuko mu gihe cyose agiye kurya akwiye guhitamo kurya ibyo kurya byoroshye bidatinza igogora hagati y'iminota 30 na 45 ibyo byo kurya bikaba byamaze gushira mu gifu. Ugirwa inama rero yo kwirinda ibintu byose bituruka ku rusenda, kubera ko urusenda narwo ruri muri bimwe bishobora gutuma cyakirungurira cyiyongera. Ukirinda ibintu byose bituruka ku ndimu citron, ni ukuvuga ngo ibyo byose ushobora kubyirinda cyangwa ukabigabanya
kugira ngo cyakirungurira kitaza gukomeza kwiyongera. Ahangaha ikindi nuko aba babyeyi bagirwa inama yo gukomeza kurya niyo bakumva bo batabishaka. Reka rero nsoze iki kiganiro ngushimira wowe wabanye natwe kandi nkurarikira gukomeza gukurikira ibiganiro tukugezaho. Reka nkubwire ngo niba utarakora subscribe wayikora kugira ngo ibiganiro byacu bijye bikugeraho uko tubishyizeho. Kandi ugakora share kugira ngo ubisangize bagenzi bawe nabo bamenye icyo bashobora gukora. Muduhe comment kugira ngo tumenye uko ibi biganiro byacu bibafasha kandi n'ufite n'ikibazo wemerewe kubaza. Murakoze cyane naho mu kiganiro cy'ubutaha.